Reka dushimire mu umwe wese wafashe umwanya we akaba ari kudukurikirana. Ni umwanya mwiza wo kunguka ubumenyi. Iki ni ikiganiro menya byinshi. Niba warigize kurya igitunguru hamwe wakiriye ukumva uragihamije koko, niba nta kindi wakoze nyuma yaho, nyuma y'uko ubigenje gutyo, byanga bikunde hari aho wageze ubakubise umwuka wawe wo mu kanwa barasimbuka bagusomera hejuru kubera umuhumuro wacyo utari mwiza icyo gihe mu kanwa kawe, nyuma y'uko wari wakiriye ahari ari kibisi. Nibizwi nka halitosis mu ndimi z'amahanga. Muri iki kiganiro reka tuvuge ku bintu byagufasha kwikiza umuhumuro mubi w'igitunguru igihe wakiriye. Ndetse ni Samuel Mugisha muri kumwe muri iki kiganiro cy'uyu munsi. Iyi ni Tele Montagne Rwanda. Kimwe na tungurusumu, ikitwa igitunguru bijya kumera kimwe neza uramutse urebereye ku bibigize. Ibi byombi yego kuko byose bigizwe n'ibinyabutabire byo mu bwoko bwa sulfure bisa. Ibyo binyabutabire ubusanzwe ni ibinyabutabire bifite impumuro yihariye. Byifashishije imiterere yabyo rero birekura ibyo twagiranya n'imyuka itandukanye iyo bifashwe cyangwa se bikaswe. Byakwifatanya n'udukoko turekura imyuka tuba turi muri twebwe ubusanzwe tugatera impumuro mbi ndetse mbi cyane. Uretse ko tutanakwirengagiza ko iyo tumaze kubirya umubiri umaze kubitunganya, ibyavuyemo byirukira mu maraso nayo yisanga mu bihaha. Ibihaha bishinzwe ubuhumekero. Ibihaha nabyo bikinjizamo umwuka mwiza wa oxygene bisohora umubi wa carbon dioxide uri mu maraso, ubundi tukisanga duhumeka bakatwitaza bagasimbuka. Ngayo nguko rero ni gute wakwirinda iyo mpumuro mbi? Nibyo turi kuvugaho uyu munsi. Iyi ni Tele Montagne Rwanda. Kora handitse subscribe tuzatubana mu biganiro byose. Ikaze. Ikintu cya mbere burya ngo wakoresha imbuto zirimo nka pome, apple. Mu gihe cyose waba wafashe cyangwa se uri gufata amafunguro yiganjemo tungurusumu cyangwa se ibitunguru, byaba ari igitekerezo cyiza. Ndetse bumwe mu bushakashatsi bugaragaza ko pome mbisi zifasha mu kuvanaho umwuka mubi wa tungurusumu, nubwo na bimwe mu bintu nk'icyayi kimwe bita green tea cyangwa se cy'icyatsi ndetse n'umutobe w'indimu nabyo byagufasha. Ikintu cya kabiri, jya woza amenyo buri uko umaze kubirya. Utwinshi mu dukoko dutera impumuro mbi mu kanwa, by'umwihariko buri uko tumaze kurya ibitunguru na tungurusumu, ni udukoko twibera ahagana mu ishinya cyangwa se hagati y'amenyo ariko hafi ya shinya, twibereye mu byo twakwita nka kushe byiyubaka buri uko tumaze kurya. Koza amenyo ndetse n'ibindi bikorwa bisa nk'ibyo ni bimwe mu byagufasha mu kugabanya utwo dukoko ndetse no kugabanya ibisigazwa by'ibiryo byiyubaka hagati y'amenyo. Bumwe mu buroso bukoreshwa n'amashanyarazi ubuzwi nka electric brush bwagufasha neza kuri iyi ngingo. Gusa nanone ni byiza kwibuka ko gusa n'uborosa ahagana hejuru mu kanwa ndetse no ku rurimi rwawe ndetse ukageza kure hashoboka uburoso nabyo biri mu byagufasha. Turi kuvuga ku bintu byagufasha kwirinda impumuro mbi ituruka ku bitunguru na tungurusumu mu kanwa iyo twabiriye. Reka tuvuge noneho gukoresha bimwe mu binyabutabire bikoreshwa igihe bari koza mu kanwa. Ikizwi cyane ni icyitwa chlorine dioxide. Chlorine dioxide uretse kubikoreshwa mu koza mu kanwa, ni kimwe mu binyabutabire binazwiho gukoreshwa mu gihe basukura amazi igihe atameze neza cyangwa se nabi. Iki kinyabutabire kiza ku mpumuro mbi yo mu kanwa yaturutse ku bitunguru kuko ifite ubushobozi bwo kuvanaho bimwe muri bya bisa na kushe byikora ku menyo cyangwa se byubaka ku menyo buri gihe tumaze kurya. Ndetse ubwiza bwayo ni uko itanasigana twa dukoko tuzwiho kwiyomeka ku rurimi dutera iyo mpumuro mbi. Gusa uko wabikora kose buretse guhubuka, uretse gusa n'uwihuta gukora ibintu, kuko iki kinyabutabire ni chlorine dioxide kigira umumaro neza iyo nibura wamaze kugikoresha, ukagikoresha nibura wamaze koza amenyo. Ndetse n'iby'ingenzi gukurikiza amabwiriza bari kugikoresha iki kinyabutabire kizamo cyangwa se kiba kirimo, kuko kugikoresha nabi byakuviramo ingaruka zakwibasira mu kanwa hawe. Mu gihe wahisemo gukoresha ibinyabutabire byagenewe koza mu kanwa, urugero wahisemo gukoresha ibagizwe n'ikinyabutabire cyo mu bwoko bwa alcohol cyangwa se kimwe mu biba bigize inzoga, hari amwe mu mavuta y'ibanze ushobora kubivangana wibereye mu rugo, ubundi ukikiza uwo muhumuro mubi cyangwa se umuhumuro mbi y'igitunguru. Mbere yo kugira ibyo tumenya ku kuntu bikorwa, ubu ni bumwe muri ubwo bwoko bw'ayo mavuta ushobora kwifashisha ubivanga na alcohol cyangwa se muri bya biba bigizwe n'ibinyabutabire by'iya alcohol cyangwa se byo mu bwoko bwa alcohol. Amavuta azwi nka coconut,
ayitwa sweet almond ndetse na olive cyangwa se elayo. Ayo mavuta bavuga ko yagufasha mu kwikura amavuta yawe mu rugo wakoresha woza amenyo. Amwe mu mavuta washaka azwiho gukora ibikorwa byo kwirukana impumuro mbi mu kanwa harimo yazwi nka peppermint, rosemary ndetse na eucalyptus. None reka tuvuge ku kunywa amazi ahagije. Kunywa amazi ahagije, imwe mu ngingo ishimangira kugira impumuro nziza mu kanwa ni ukugira amazi ahagije mu mubiri, kandi ibyo byose kubigeraho bituruka ku kunywa amazi ahagije nayo ku rugero ruhagije. Nk'ibisukika bihagije ku munsi ushatse wabifata nk'imwe muri strategy cyangwa se mu buryo bwiza bwo kwigobotora umwuka mubi cyangwa se impumuro mbi mu kanwa. Ibi ni ukubera ko mu busanzwe ubundi mu kanwa humagaye cyangwa se humye ahereza amahirwe ikorwa cy'ikinyabutabire cya sulfure, kandi iki ngiki ni umukunzi w'impumuro mbi mu kanwa. Sulfure cyangwa se sulfur aho ni mu Cyongereza. Iki kinyabutabire ni impumuro mbi mu kanwa bibaye byubaka ingo uyu munsi. Ibi byombi byaba ari umugore n'umugabo byemewe n'amategeko. Uretse ko ibisukika bihagije kubifata binaguha amahirwe yo gukora amacandwe menshi ahagije, ibintu bidufasha mu busanzwe mu gutosa no kubobezwa mu kanwa, ari nako bimwe mu bisigazwa by'ibiryo byasigaye mu kanwa tubivanamo ndetse tutanasize na tumwe mu dukoko dutera impumeko mbi cyangwa se impumuro mbi mu kanwa. Gukoresha bimwe mu bikoresho bisukura ururimi, iyo ni yindi ntambwe cyangwa se icyo ni ikindi kintu cyagufasha. Ni ibisanzwe udukoko twinshi dukunda kwibera ahagana inyuma ku rurimi, twinshi kuba ariho twibera. Kuba twibera inyuma y'ururimi byose bituruka ku kuba bumwe mu buroso bwacu bw'amenyo ubusanzwe butabasha kuhagera cyangwa se butabworohera kuba bwagera muri icyo gice. Ubusanzwe bavuga ko ururimi rujya gusa n'umweru uramutse uri kurureba. Ibi biba bisobanuye ko ururimi rwaba rufite utunyangingo twapfuye, ibisigazwa by'ibiryo utabasha kubonesha amaso, cyangwa se mu kimwe rukaba rufite udukoko tutari dukeya. Ibikoresho bisukura indimi birimo uburoso bw'ururimi cyangwa se utuzwi nka tongue scrapers dushobora kugufasha gusukura ururimi rwawe neza ndetse ukabasha kuba wanagira kure hashoboka usukura, hanyuma impumuro mbi ukayisezera. Ibi byose tuvuze hejuru uba ushobora kujya ubikora buri munsi cyangwa se buri uko wariye tungurusumu cyangwa se ibitunguru, kuko ni ibintu byagufasha. Kimwe mu bintu utasiga ubaye uri kwihungisha cyangwa se uri kuvuga ku kwihungisha impumuro mbi ihumura nabi ya tungurusumu ndetse n'ibitunguru ni uguhekenya shikarete ihumura neza, kuko izwiho gusa n'irwanya impumuro mbi. Nubwo utavuga ko byaba ari iby'igihe kirekire, ntabwo ari iby'igihe kirekire. Izwiho no kurinda ibizwi nka acid reflux. Iyo ni shikarete ifite impumuro nziza. Acid reflux ni imimerere ibaho rimwe na rimwe itera acid iba yakozwe mu gifu gusa n'isubira inyuma igasa n'igaruka mu muhogo. Mu kurinda iyo mimerere rero, shikarete irinda kuba bimwe mu bigize tungurusumu cyangwa se bimwe mu bigize ibitunguru kuba byasa n'ibitinda mu nda nyuma y'igogorwa y'ibiryo twariye. Nubwo iyi mpumuro mbi ishobora guturuka kuri ibi biribwa byombi tumaze kuvugaho idahoraho, gusa ntitwabura kuvuga ko imara igihe kigaragara ndetse gihagije itugaragaraho iyo byatubayeho. Gerageza bimwe muri ibi rero tukubwiye hejuru urebe ko byagufasha, cyangwa se nanone niba hari iby'ingenzi uri bujyemo nk'ibazwa ry'akazi cyangwa se interview ushobora kuba uretse kubirya mbere yo kujyayo. Iyi ni Tero Mutanyi Rwanda, ubutaha tuzavuga ku mpumuro mbi isanzwe idaturuka ku kurya ibi bitunguru cyangwa se tungurusumu, ahubwo impumuro mbi isanzwe yo mu kanwa, ndetse tuzanababwira uko wayirinda ukoresheje byose bikwegereye mu rugo. Kora handi subscribe tuzajya tubana mu biganiro byacu byose. Ni Mugisha naho ubutaha.